Burya Ariko tubana Marisiyana utanze. nagorwa, Marisiyana Tubana utanze. Ndabizi, ubusaza muriyenza. Sekonda gushaka kunjwe. Abasaza muriyenza. Ariko ndiyenza nimba nibereye ku byanjye, nimba waragize gutya. Ariko turabifatanyije, ni wowe wenyine se ubifite? Wibuke ko nta n'isezerano mfitanye nawe. Segataharya? Mbona kagera hano nko mu masaa 3 saa. Karya niki akabona mu madarubindi gusa ntakamenye harya amaze kugezamo amezi angahe? Ehe, aranayabona se ahubwo? Eh. Ntayabona, harimo amezi 10 n'ayo. 12? 2. Ariko ubundi upanga iki na kariya gahungu? Karago ngo usige panga ikindi ako ngewe. Nawe uraje. None se amezi 12? None se we nakubwira ngo ujye kumwishyuza wajyagayo? Ah, si ubundi buriya ariko arasanga mpicaye, ntabwo mpava, ntabwo ayinyinjiranamo. Maze ubundi ujya kukishyuza kagatangira kakimutsa kuza kakarira kakavugishwa ngo dore ngo maze igihe nta kazi mfite, ariko ukihorera. Iby'akazi se n'utwondo twanjye bihurira he? Ntabwo mbizi, ntumbaze kariya gasore. Ndakubaza iby'akazi n'utwondo nirundarundiye, zubaza aho ibati rigeze, ntanga no gupfa kuvuga gusa. Barabizi se? Ariko ibyo upanga nawe ndaza kubimenya kuko nta kuntu umuntu. Ariko urambeshyira, nta kintu mpanga nawe mwe. Icyo nzi cyo do ndabaho. Ahubwo icyo abasaza ubundi mugira amahane sike, nawe ntumbwire nabi. Icara hano twishyuze, aza duhereze amafaranga yacu. Ubundi ibyo uvuga ngo panga nawe, nta kintu napanga na kariya kasore kakabuze. Genda kumenyesha ngo nta kuntu umuntu ashobora kuguza amezi 12. Kuki se nawe uvuga ngo ujye kumushyuza ntugeyo? Ntabwo uriya mupanga yarengeze muzanamo ariko. Ninde wamuzanye? Ni wowe. Ziba. Eh eh, uvuze ngo iki? Ziba, mvuze ngo iki? Simba mvuze ngo iki? Ha? Nazibye. Ubwo rero ko kunzibisha se ni ukugira ngo ankuzeho, ntabwo bikunda. Ntabwo agukuzaho, nanjye ndi kwishyuza. Duhagarare twishyuze amafaranga y'inzu yacu, tugabanye amahane. Uraje urebe uwo ndiwe, ariko njyewe mfuruye Dominiko, uraje urebe uwo ndiwe. Burya Ariko tubana Marisiyana utanze. nagorwa, Marisiyana nagorwa. Tubana utanze. Ndabizi, ubusaza muriyenza. Sekonda gushaka kunjwe. Abasaza muriyenza. Ariko ndiyenza nimba nibereye ku byanjye, nimba waragize gutya. Ariko turabifatanyije, ni wowe wenyine se ubifite? Wibuke ko nta n'isezerano mfitanye nawe. Ye, burya n'indaya barazishyura. A1. Dore ka kantu ntugera ko kawe. Muzehe, Aha ntabwo ari biteze. ku rugo rw'umupfakazi. Komera muzehe. Ura. Komera cyane. Ubu burya we wanga kutwishyura. Chérie, nakora chérie. Komera. Uvuze ngo iki wa mugabo? Winsuhuze. Ba wicara. Ariko uyu munsi ko mbona byahinduye isura, byagenze bite? Ntabwo bikunda. Ishyura hano amafaranga 73,500. Ariko 500. 73, iyi ni inzu, buru ni urugi. Ntabwo Kuki nakubwiye wayikodesheje wowe kuyisavuma. ukayijyamo? Kuki ubera icyo wowe wayigiye? Wirirwa unteza umugabo ngo. Uyu mwihorere manze murabure. Hariya mubyita kurabura. Njye Dominiko mugiye kureba uwo ndiwe. Weho n'uyu mugore. Ariko se urajya kuvanga akazu kameze gacya? Aka kantu iri bati ukuntu rigura. Ariko ubundi urambwira unyaka amafaranga, ndabishyura inzu bwa kangahe? Ntabwo amafaranga nayahaye umugore wawe. Wayamenye. Mbese ukwezi kurageze. Eh? Ukwezi kurageze, muri kunyishyuza ukundi kwezi. Bambwiye ko ari Ukwezi amezi angahe? kurageze. Va mu nzira. Urimo amezi 12. Va mu nzira Habe, nigende. ndekura. Ntabwo uyinjiramo. Umva mubwira wa kagabo we kaba muri iyi nzu. Byose tubisese. Ngiye kukunigira hano n'ubundi turebe. Weya. Nta soni. Karebe feme yambaye n'intuza. Genda va mu nzira. Noneho mureke mbabwire. Wirirwa uza gute? Ubwo mwandiriye amafaranga Uba waje y'inzu. gusenya ingo z'abantu. Amafaranga wayamereye he? Ninde wasenye? Ninde wanditseho meza ayo mafaranga? Ubwo Uza kunteranya n'umugabo wanjye. Ubwo rero mundiriye amafaranga Uvuze ngo iki? y'inzu. Uvuze ngo iki? Narayishyuye. Wayahaye Mukaba muri nde? kumpuguza munyishyuza ndi. Umva. Reka mpamagare mutwara sibo. Umva muhungu Aze. cyangwa se wa mwana we wamuhamagara simbizi. Uwo cyane uko wavuze ngo aka kazu ngo nta n'ikintu ngo kagufashe, ngo sinze uko ugaturamyemo sinkuzi. Iwanyu kuki itabi wagasize? Wagiye ukajya kuba iwanyu kuki itabi? Ese guhamagarana. Ni akazi kahamagara uwo nshaka. Yayi guhamagara nde? Amafaranga wayamereye he? Ibyo Mutwara ntabwo si. bindeba, Nari ntibindeba. ntashye, nari ngeze mu rugo. Nahabambye ariko. Nsanze nyir'ibyondo yahabambye. Nahabambye. Reka rwose, ubu yambujije kwinjira mu nzu kandi namuhaye amafaranga. Amafaranga nayahaye umugore we. Mahereza iyi telefone turayishe. Yego sha. Amafaranga Bigiye wayamereye. kuza, nabibonye, bigiye kuza. Uri kubyumva? Ariko mwagize ngo nacitse amaboko yo kujya kubarika, muraza. Genda ureka kurangwa. Haragira ikintu mburamo hano. Genda. Dore utankura hano urugi, kandi kubera kujya uza wiruhondahonda, ndabona n'amapati warayakuyeho. Ariko ubundi iki kizu cyawe kitapavomye, kitagira Ziba. n'ibiro, izi ni inzu. Ubwo mubwire rero yubatse hano se Kibagabaga? Umva madamu, utamenyera nubwo uri kumwe n'umugabo wawe, njye nabashiturana. Nabyubatse. Rero kwa za Furundi. Yeee. Byumva. Mwiriwe. Uraho? Meze bite, Jado? Komera, mutwara sibo. Uraho? Komere, muzehe. Sima. Yego. Komere, mukecuru. None se hano ibintu ndi kumva, Jado ko numva ko yabishyuye amafaranga wamwamwe. Waje se ukaba ushyitse hano kuri aka gatebe? Wicaye hano. Ibintu ubushyitse hano, bakubwire nimba hari abaguhamagaye gusa Bampamagaye mvuye mu rugo, bampamagaye kandi koko narabyumvise hariya ku isatire yuko hano hari ikibazo gikomeye cyawe n'abapangayi. Uyu mugabo ngaho ndebera, dore uyu mugabo urabona tumaranye igihe. Abantu rero noneho akajya agenda avuga ngo iyi nzu yanjye yarayiguze. Yarayiguze. Reba amezi ajya muri Gashyantare harya. None se Y'umwaka ibyo utaha. tube tubyihoreye. Ikibazo cyo kuba yarakwishyuye Oya. no kuba Arabeshya. uvuga yuko atakwishyuye. Nta n'ikibugande mfite. Dore amafaranga yanyishyuye akigera hano, dore ngaya, dore ngaya. Reka tubaze Jado. Arambwira ngo ni amadolari. Itonde, itonde. Itonde, Jado, ikibazo cyawe. Njye rero ukuntu bingendekeye, nari Sha. ngiye gukora ruguru iyi ngiyi, ubwo nari ntashye kuri uyu mugoroba Yo nk'uko gutaha mwese ntibindeba. Ubwo rero Urebe ahantu ndatashye ujya. nsanga nyir'ibyondo yicaye imbere y'umuryango, dore n'akaguru yakabambitseho, Kandi ambujije utanyura. kwinjira. Urebe ahantu Kandi amafaranga, nta joro na rimwe nigeze muryamana, umugore we yayanyakaga mbere ngo Wayamereye wakagabo, dore uko kameze. Ariko mukecuru, kandi nawe ashobora kuba ufite amanyanga. Nta manyanga afite. Navugana yayamereye. Umukecuru Azanye nawe ni nyina wa n'abagabo. nyoko. Ni ubundi ubu bugabo Umukecuru bwo wawe buza arumva, gukodesha Jado. n'udafite amafaranga yo Urumva Mbese kuki utari kureka ngo mvuge Umva. Jado. Amahomvu yawe. Jado. Ngaho mvagura. Umva, Jado, ndumva ikibazo cyanyu kikomeye. Rero njye ngiye kwitabaza mudugudu aza mfasha icyo kibazo. Nta kintu akora nawe. Yewe, Nawe ntacyo urabona akora. njyewe bindeye. Ntazi ukuntu Ibyo batirigura. byaba ari byiza. Muhamagara. Rata, Nta kibazo. rata muzehe, mumezi amaze Mutuze, 12 atanyishyura, mutuze. nanjye namwambuye rinete, mwambura na telefone. Kandi wumva Ubundi se yuko si wumva yuko twiyishyura? Ntabwo Nta bibura. mafaranga Ntabwo nubwo bibura. bidara turatwara make, ubundi Ngo mutuze katuviremo. mama. Mugatekereza se ko muza kubitsindira? Yego, ngwiki? N'amafaranga y'inzu N'ibikoresho nabahaye. nyamara nta na kimwe ukuramo. Byarangiye. Ntabe byarangiye, Kugira ngo twiyishyure. wemere. Mudugudu, Nta na kimwe mwiriwe. ukuramo. Kugira ngo wemere, njyewe mfiruhe n'umugore Hano wanjye mbere kwa siya. Mfiru hari ikibazo cye Nta na kimwe n'abapangayi, ukura. Nta baza kibazo bakadufasha dufite. tukareba Ugenda usubire iwanyu ku kitabi. Ariko se ceceka, bahamagare n'umuyobozi. Samu, urakoze. Siba. Ndabajidura. Ibeshe si. Ndabajidura nuko muri iwanyu turaza. Ibeshe. Yego. Mutuze, ikibazo cyanyu tugiye kucyinjira. Mbwiye nti uzasubire iwanyu ku kitabi, siko wambwiye mu masezerano? Ariko iyi nzu ntabwo Ase isubiramo. Ntabwo isubiramo. Uraho, Jado, komera cyane. Muraho neza. Uraho nawe, madamu. Ko mutugendereye muri iki gitondo? None se ikibazo ndi kumva mu mudugudu wanjye ni ikimeze gite? Ikibazo ndi kumva muri iki gitondo mu mudugudu wanjye. Ikibazo twagikemuye. Twagikemuye gute? Uyu mugabo, dore uyu nguyu ngo ni Jado. Uyu nguyu yaraje cyagiye muri Ariko ujya uvuga ukubita ubanguranyije cyane. Umusaza afite amanyanga. Erega abantu bakora amanyanga ntabwo babonera nawe kandi Wose utagira amanyanga. Noneho iyi nzu yanjye, araza, urabona hari hariho urugi rugeze hariya, ariko rero kubera kugenda azana n'amahabara, bagenda batimbagura icyo cyanjye, do urugi urabona rutaruzi. Noneho iyo aba rwavagaho se yamaga no kuri utwo duceri. Reka da. Yeruka ukwezi kumwe yampaye. Noneho kumva icyo gihe Aya muri ni Gashyantare amahabara se? Niyo agenda anyuzamo buri munsi. Noneho rero urumva ngiye kubera ntuyari hakurya ku Kasehuma, ngiye simbimenye. Noneho yagira ngo uyu mukecuru wanjye wenda yagira ngo wenda udufaranga aratubona, sinzi ukuntu hari agatungo nashakaga kugura nzagatekera abana banjye mu minsi mikuru, urabona ko yegereje. Ndavuga nti zana udufaranga nyine mbarebere ko nababonera agatama, turaba tukarera amezi 2. Hanyuma abana banjye bazagakonyaguze sha. Ubwo ngubwo anarambwira ati amafaranga yaguhaye ni reka reka. Ndavuga nti rero ndamuhamagara, mpamagaye akazafata telefoni. Ubwo ngubwo mbwira uwiwanjye ati enda vuba tugende, turamanuka turaje turakungagira dusanga yagiye. Ndavuga nti rero ariko bayobozi uyu mugabo ibintu ariko babwira rwose ni ukuri ari kubabwira. Agatebe nakazanye. Kandi uvuze ko ari ukuri nyine reka tukomeze kuko kuri. Agatebe nakazanye ndakateye. Kandi uvuze ko ari ukuri nyine ariko utubeshye nyine reka twumve. Reka twumve. Ubwo noneho ubwo ndavuga nti reka nze nticare mpatega agatebe. Iyo kubona mbona araje n'amarineti n'ibikapu agenda yinyonga ari kunywa za nzoga zimwe bagenda banywa zimwe zimeze nk'amazi ngenda simbaze. Naramenyere rwa rwagwa rwo kwa mukagasa narara. Uvuze n'urwagwa caya yanavunyuwe. Noneho rero ndavuga nti reka nze nicare maze araje nuko arangije avuga ngo amafaranga yahaye Marasiya. Ubwo Marasiya none se ubundi reka maze ngubwire tizibye mu magambo. Nyine rinete ngo mwazitwaye na telefoni mwamaze kubitwara urabifite merci. Dore ngibi ndafite ntabyo namwe ibikoresho hano mu nzu nagomba kubikura. Oya icyo cyanzu none se urumva nyine arasohoka ndarabaraba. Ahubwo icyo nashakaga navuga nti musigemo nkuringegera hano hatazaza ikagira ikanjyanira n'utubati nese nimba yatangiye gukuraho urugi hejuru y'inzu ubwo ntajyayo asubira iwabo ku kitabye. Nese mureke mbabaze bayobozi ikibazo mudugudu uragikemura utuje nawe manze iki kibazo nkinyure mu mizi. Nuko rero mfuye ukagira uti uyu muntu nyine ngo tugende tumukuye hano. Nyine urabizi amasaha amasaha. Nurumva nakubwiye nti kwa Mukagasana kugira igicumitiro kimwe ariko ari ufite icumu kuko ubu rwamaze no guhorera. Ubwo rero sinzi uko wagenda kubera nanyuze nyine mubwira nti ndagiye ngiye kuzana amafaranga hepfo aho ngaho n'ikiri ko hari n'utwana nagurishije n'agakawa ejo bundi mo hano ntago nta agenda agucumite nka litiro. Oya rekera umutekano rero ukuntu ibintu tugomba kubyanzura kugira ngo tugende muri cya kibazo cya ntuza ndakibuka cya Mujogore. Mujogore nawe ngo sinzi ikibazo ngo yagiranye na numvishe na message nayibonye ya saa 8. None rero ukuntu tugiye kubyanzura sasa nshaka umva we Jado. Ariko mbese ko nyine utangiye kuraba umuntu ari ibiryo by'abana ko numva wagira ngo abo naregeye umva nyine tuza nta kigenda cyawe mu gahunda ziri ari imyanzuro yose mwafata telefone yanjye rinete yanjye n'amafaranga ngomba kuyamba nyine mutuze. Rero wowe nutangira kwizamura turakohereza mu zindi nzego. Wewe nuyisaza noneho ubuyobozi ntabwo burangirira nyine bantu tuze nyine ubuyobozi se ntabwo ari twe tubushyiraho ibyo se ni tuzibanze n'ikibazo umva manza wumva ikibazo nyine cyanjye urumva ukuntu gahunda zimeze guhereza isaha uyu munota uri kumva utuntu twawe mfuye havaneho akaguruke ukingure udusohore sinze kukumva hehe mu mudugudu wanjye. Ubuyobozi bwanyu buri gihe ubwo no mu isi na Piriyave warayihaye amezi 12 yishyura ubundi muri aho piriyave kandi nta deni mbarimo kubera kandi turi mideni mwajyaniye na telefone kwishyuye. Muyobozi ntabwo ari ukukubeshya uyu mugabo ngiye nkeka yuko yaba ari no muri ya mabandi kuko azinduka urumva aza nijoro none akagenda mu gitondo akaza kuza ahetse. Wewe reka baze kubwire rero wewe wivunika nje nk'umuyobozi urumva umwanzuro namaze kuwufata we agusohokere mu nzu ahubwo weho mutekano tugende gukemura kiriya kibazo we ahita apfa. Muyobo umbaze kwa ya gahunda reka nze sigarana n'iyo ntuza yawe ariko ntunyinjirire mu yaranze kunyishyura ibyo ntibinde bakuma by'isazi zirire oya mumbabarire rwose ahubwo wintesha umutwe mwana enda batwigendere Marisi. Jesus Christ of Nazareth.